Ndagushimiye kandi nguhaye ikaze kuri uyu muyoboro wacu wa YouTube channel. Iyi ni Cedric Record Power TV. Biba bigenze bite ngo umuntu ashire impumu maze yibagirwe icyamwirukankanaga? Kuki se umuntu agirirwa neza akibagirwa gushima? Bibaho, birakorwa. Duherukana nkubwira inzira y'ubuzima bukarishye bwa Sabato Byukusenge, azwi nka Cedric. Uyu munsi reka tuvuge amashimwe n'imirimo ikomeye Imana yakomeje gukorera Cedric. Narabikubwiye, kugera kure siko gupfa. Nta kure habaho Imana itakura umuntu. Umwanzi agucira akobo, Imana igucira icyanzu. Ntujye kure, nzanye amashimwe, nzanye ubuhamya. Iyi ni Cedric Record Power TV. Reka ngusabe, niba utarakanda subscribe, uyikande kugira ngo ibiganiro duterekaho bijye bihita bikugeraho ako kanya. Ukande ku kazogera, unakande like, share hasi, uze no kuduha ibitekerezo muri comment. Nyuma y'urugendo rwo kubabara, hari ubwo Imana ijya ihindura amateka, igahindura inyito, ipaji igahinduka. Niko byagenze. Cedric, nyuma yo kunyura mu nzira ihanda, kuri iyi nshuro arashima Imana ku mirimo ikomeye iri gukora mu mibereho ya buri munsi. Kubaha Imana byo no gusenga ntabwo yabitakaje. Uyu ubu ni umuhanzi w'indirimbo z'Imana ndetse n'ibindi bihangano akora ashima Imana, hanyuma akabinyuza ku muyoboro wa YouTube channel ye yitwa Cedric Record Power TV. Tuyivugeho, CRP TV, Cedric Record Power TV. Iyi YouTube channel itangiranye imikorere idasanzwe muri uyu mwaka. Ubu noneho izajya igufasha kubona filimi zitandukanye, ibyegeranyo bya gihanga, indirimbo, amakuru agezweho ku isi, ibiganiro byigisha ndetse n'ubuhamyanyigisho. Abamamaza nabo, hano kuri Cedric Record Power TV ni mu rugo. Nkurarikiye gukurikirana iyi YouTube channel. Wakoze kubana natwe, Imana iguhe umugisha. Turi kumwe kuri uyu muyoboro mushya, turi kumwe ku byiza byaguteguriwe. Imana iguhe umugisha. Cawu cawu.